Nuri Muhammad sallallahu. Reka nyine ngo werekeze. Mbabarire kuza hano, natumye papa wawe yagutonganye. Pas de question, ikibazo ntabwo ari wowe. OK, reka naho, ariko ubwo sinzi ibyacu pe. Humura, bizagenda biza gake gake. Aho reka werekeze. Abahungu banjye baje ra. Basha. Yego, twiriwe boss. Nawe sha, ameze neza? Ibintu ni sawa boss. Sinabwo muhuye na Sultani ari kumwe n'umukobwa? Abantu duhuye kuko twebwe twaciye. Ibyo ni byiza cyane. Hanyuma se Cupaso? Boss. Uyu musore arashoboye cyane, ntabwo ashoboye akazi? Boss, njyewe iyo mpaye mission ni nko kuyiha igihebe Veneraden. Aho ni sawa. Rero akazi ni ka kandi ntikahindutse, ni ako gushimuta umukobwa. Ako karoroshye, ni nko kunywa amazi pe, gushimuta agakobwa. Urumva ugashoboye sha, nimyo bino bintu bizobereyemo. Ahubwo boss, uyu mujama ndamwizeye. Ahubwo wowe tubwire uko bigomba kugenda byose. Ngiye kubaha nimero ye, mwebwe muramuhamagara, mwigire inshuti ya Sultani rwose, mumwumvishe ukuntu muri inshuti ye, mumubwire ko mushaka ko Sultani amushaka ngo amusohokane. Nimutabigenza gutyo ntari bwemere. Reka mbandikire nimero. Mwazibonye? Mwangije kuzandika se? Hanyuma se natubaza ngo tuyibana? Mwambwiye ko muzi akazi uko muzabigenza. Muzamubwire ko muri Ken. Ken ni inshuti ye cyane, bivuze ngo uriya mukobwa azahita amenya ko ari Ken ushaka nde we. Hanyuma se namara kuza tuzamufata tumushyire? Mbo aho ngaho ubundi niho nashakaga. Nimumara kumufata muzamujyana mumushyire ahantu nzababwira. None se boss, tuzamuzana ari muzima? Cyane rwose, ntimuzamurye n'urwara. Hanyuma se aramutse yashatse kwisaza, umuntu yamutama n'umunini? Aho birumvikana, ashatse gusakuza mwamupfuka umunwa, ariko bidakabije. Hanyuma amafaranga uzaduha angahe? Iyi mission iroroshye, nzabaha 20,000. Ah, reka reka, aya mafaranga ntitujya tuyakorera, ntitwamenya uko tubara. None ubwo mukorera angahe? Nabura waduha nka 70, umwe agatwara itatu bitanu, undi itatu bitanu. Muzi ko ayo mafaranga murimo muravuga umuntu yayaguramo akamasa? Icyakoze nzabaha 40,000, iyi mission iroroshye. None se bro, aya mafaranga twayakorera? Ewe Didier, ntabwo ngorana, uyu muviye naduhe 50, ubundi bitari ibyo ngo tudahita twigendera. Nta kibazo, 50,000 ndayemeye, ariko nonaha ngiye kubaha igice, mission nirangira nzaba hasigaye. OK, ntari yadukaraye. Ntari baruzuye. Ngaho nimugende, ubwo ngubwo gahunda ni gahunda, Sultani atabasanga hano ngaho. Sawa boss, ntari ubwo naho kuri phone. Ntari turi kumwe. Ya chérie, kamugeze hano rero, ugereyo amahoro, ubwo nanjye nzagusura. Ikibazo nta mwakoze. Sawa. Umpamagaye, ninde umpamagaye? Okay. Yes, my brother Kenny, how are you? I'm fine. Wowe umeze ute se? Sha, meze neza, ubu mvuye guherekeza my girlfriend wanjye. Urumva nyine ko meze neza tu. Okay. Ndumva wa mungana umeze neza. Ah, nawe wabyumva. Ndashaka ko duhura none ahangaha kuko ngufitiye inkuru itari nziza kuri uwo mushiri wawe wamaze guherekeza. Ngo inkuru itari nziza? Gusa iyo nkuru ni iyi? Ntabwo nabivugira kuri phone. Wowe ngwino duhure. Urumva unteye ubwoba pe. Duhurire hehe se? Duhurira munsi y'umuvumo wo kwa Gasarabwe maze nkubwire. Okay, sawa, reka nze. Bimeze bite se? Sha, ndabona uhihuse kabisa. Erega wari unkuye umutima, urambwiye ngo inkuru iteye ubwoba, mpita nza niruka. None se Suruta, dadi wawe nta muntu muri iyi minsi bafitanye ikibazo? Ntawe nzi, kereka ahubwo niba hari uwundi bafitanye ikibazo njye ntazi. None se dadi wawe ko yampamagaye ashaka kumpa akazi katoroshye? Yaguhaye akahe kazi se Kenny? Yarampamagaye arambwira ngo mufashe akazi ko gushimuta. Katika jina la Yesu. Ye? Ngo daddy ngo arashaka gushimura. Yego, kandi ngashaka kubikora vuba cyane. Gushimuta? Gusa ninde yari agiye gushimutara? Ntabwo namumenye kuko nari ngiye kumubaza ahita akupa. None se warabyemeye? Ba nawe naramuhakaniye, ngiye kumubaza amakuru yose nibwo yahise akupa. No, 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 c'est pas possible. Ubwo papa yaba agiye gushimuta nde? Ariko ubundi daddy wawe nta kibazo mufitanye? Yewe se, oya, ntacyo pe. Kubera iki umbajije gutya? Ubwo yatangiye ambaza nimba warahindutse, agatangira kumbwira ibyo. Oya Kenny, ibyo bintu ntabwo ndi kubyumva neza njyewe pe. Ese ntuzi ko yari yarakuntumyeho ngo nkuganirize uhinduke wo gukunda bariya bakene? Ah, ndabyibutse koko ko warabimbwiye. Aho niho yari yahereye rero ambaza nimba nashimuwe. Kenny, urakoze kumenera iryo banga. Ngiye kubikurikirana gake gake, buriya nzakubwira. Ariko rero uzabikurikirane neza, wasanga atari nabyo. Ariko se ubu byashoboka? Ariko mbere y'uko ugenda hari icyo ndi gutekereza. Ubwo ni iki utekereje? Aho ndi muntu utekereje wagira n'ikibazo na papa wawe atari chéri wawe. Ku buryo se yaba ariwe ashaka gushimuta? Yego, kuko nta wundi ndi gutekereza. Okay, urakoze, reka ngende, ubwo nyine nzakubwira. Sawa, turi kumwe. Sawa, kandi urakoze. Sawa, ntaribe. Sawa. Ah, umusawo ni noneho ntitwatangira akazi. Ahubwo se harabura iki? Reka ndebe ya nimero, ubundi dutangire. Yicishemo maze dutangire akazi. Ninde urahamagaye? Rero sinande ko ntayizi. Ntawe numva. Allo? Kundiro mezitera. Okay, amakuru ni meza yuko ntabwo nabamenye. Ah, ndi Kenny, ndi inshuti ya chéri wawe yari yakuntumye. Ese phone yawe yabaye iki ku buryo agutuma? Phone ye nta muriro yari ifite, niyo mpamvu yakoresheje iyanjye. Yakuntumyeho ngo gute se? Yari yambwiye ngo uze ku isantere agusohokane. Byari se nonaha? Eee, cyane, nonaha arashaka gutaha. Okay, kandi ahubwo se ndi bwamusange he? Nugera munsi y'agasantere umbwire nkuyobore. Okay, naribire kandi. Bro, Kabaka. Waiki kandi wowe? Ngwino wumve hano. Ndaje, ndaje. Ubu ndagiye rero, baransohokanye. Mbese kandi? We yaba ari nde wundi utari chéri? Ejo si bwo mwari kumwera? Yego, ariko yari yambwiye ko azongera no ku isantere. None se niwe uguhamagaye? Bayada yari yarambwiye ngo azansohokana, ariko nyine ni inshuti impamagaye irabimbwira. Urumva rero nakuzuyaza. Ngaho ugenda nyine, ariko ubanguke papa ataza kongera kugutonganya. Reka nitegure nyaruke. Hageze hafi. Ahubwo none Twakwishaka. Ntahari, ahubwo tugenda. Kangahe niba bari bambwiye ngo nimagira mbahamagare, kambahamagare numve. Si uguhamagaye Yamuhamagaye. Ko yikuyeho.